Nitwa Diane Tumutoneshe sanswe ndi komiseri ushinzwe umupira w'abari n'abategarugori mu Rwanda aba n'umuyobozi w'akademi y'abana yitwa Dream Team Football Academy ikorera Kicukiro hafi Kicukiro Centre. Abakobwa bagiye muri siporo baba bataye umuco cyane cyane muri football. Football rwo bavuga ko itera impfundiko bakavuga ko ari iy'abahungu, ariko ni ikibazo cy'imyumvire cyangwa se harimo ikibazo cy'imyumvire, ariko uko bigaragara muri iyi minsi bakora siporo cyane abakobwa, ahubwo wenda barabura motivation yo kugira ngo bayikore ari benshi, tukabura n'ababigize umwuga, wenda abana bato bareberaho nk'icyitegererezo cyabo bakabona motivation yo kubikora, ariko mu by'ukuri barahari babikora si benshi. Bisaba guhindura imyumvire no kuba motiva nk'abandi babigiyemo mbere, tukagaragaza byibuze ibyo twagezeho byiza kugira ngo nabo bashishikarire kujya muri siporo. Impamyabumenyi nabonye niyo mu miyoboro ya siporo, maze hafi umwaka wose nyikorera. Natangiye kwiga mu mwaka ushize 2021, natangiye niga online kubera ikibazo cyo kubura visa. Hanyuma nyuma y'amezi abiri naje kujya mu Bwongereza, niho twize igihembwe cya mbere. Igihembwe cya kabiri tukiga mu Butaliyani, igihembwe cya gatatu tukiga mu Busuwisi. Impamvu rero nagiye kwiga ibyo bintu ni uko mu by'ukuri ni umwuga, njyewe siporo nyifata nk'umwuga, niko kazi kanjye nkora, nk'uko n'umwarimu yigisha akajya kwiga kubyigisha, nk'uko umunyamakuru ajya kwiga umunyamakuru, niko nanjye nagiye kwiga siporo. Abakobwa navuga ko wenda mu gihe cyashize gitambutse mu myaka yashize ntabwo byari bishimishije, ariko kugeza ubu ngubu wenda mpereye nko kuri football mbayemo cyane, mbamo buri munsi. Ndi ku ishuri nagiye mbona amarushanwa y'abana batarengeje imyaka 17 atangira. Ni ibikorwa twagiye dutegura nanjye wenda mfatanyije na bagenzi banjye online. Ni ikintu kigaragaza yuko harimo kuzamo ubwitabire, ko dufite amakipe menshi y'abana b'abakobwa, bidasaba yuko umwe ava mu ntara y'iburengerazuba ngo ajye gukina iburasirazuba. Ni benshi bihagije ku buryo buri karere gashobora gukora pure yako bagakina hagati yabo. Ni ukuvuga ngo hari ikintu cyahindutse umubare muri iyo ngeri, niba dufite abakina mu byiciro bitoya by'imyaka 17-15, tukagira abakuru babo bari mu marushanwa y'umwuga, ni ukuvuga ko birimo birasa. Amaklabu ntago navuga ko ari make, kubera ko dufite amaklabu 17 mashyashya yasabye kwinjira, yiyongera ku yandi 10 asanzwe mu cyiciro cya kabiri, yiyongera ku yandi 10 asanzwe mu cyiciro cya mbere. Ni ukuvuga ngo 27-17 ni amaklabu menshi, ngira ngo bizadusaba no guhindura forma bakinamo kugira ngo buri wese abone umwanya wo gukina. Barimo barabyitabira, twabasabye ababyifuza kuza kwiyandikisha baza ari benshi cyane, ubwo igisigaye ni ukubasura tukareba niba ubushobozi bwabo se cyangwa ibindi twabasabye niba babyujuje tukabemerera gukina, ariko barahari benshi cyane. Mu Rwanda tugereranyije amakipe ahari, dufite ibyiciro by'abakobwa bibiri bikina mu buryo mu marushanwa ya Ferwafa, icyiciro cya mbere n'icya kabiri, aho harimo amakipe 20. Dufite andi maklabu y'abana bato b'imyaka 17, nabonye ari menshi agera kuri hafi 30 ari mu gihugu hose, biratandukanye ntabwo bari ahantu hamwe, bo bagenda bakina bakurikije aho baherereye, ariko bageze kuri 30. Hari n'andi masantre rero za Football Academy ziba ziri zigenga, niko nazita zigenga, zidashingiye kuri Ferwafa, wenda baba bashaka kubikora ku giti cyabo. Abo ngabo nabo ni benshi barahari, urumva ko amakipe y'abakobwa arahari. Byerekeranye na Paris Saint-Germain na Arsenal, Paris Saint-Germain yo nta kintu turavugana nayo, ariko Arsenal mu byumweru bike yabishize baje gukoresha amahugurwa abatoza b'abadamu. Ni ibintu twateguye iminsi dufatanyije na RDB na Ministeri ya Siporo, twarafatanyije dukora iyo clinique yari igamije kongera ubumenyi abatoza bacu, ariko mu minsi ishize twatangiye gukora. Ni ukuvuga ngo niki duteganya gukora kuva 2022 kugeza 2025, ni ukuvuga ngo twarangije kuritunganya, nabo bajya kuza kwigisha abo badamu. Baratubajije se nka Ferwafa, niki mu mupira w'abagore muteganya, murashaka ko tubafasha iki? Icyo twakoze ni ukubereka icyo twateganyije muri iyo myaka itatu iri imbere, hanyuma bo bakareba icyo bashobora kudufasha bakurikije icyo twebwe twateganije. Hanyuma rero bamaze kuza kwigisha abo bakobwa, hari ibindi bemeye gukomeza kudufasha nko gutegura imfashanyigisho zo kwigisha abana batoya, bemeye kudufasha gutegura amahugurwa y'abayobozi b'amaclub. Hari ibintu byinshi twumvikanye nabo, wenda nuko iryo genamigambi ntabwo riremezwa n'ubuyobozi bwa Ferwafa, nibamara kuryemeza neza rizagenda noneho abantu bose barikeneye barisome. Ufite icyo ashobora kuza gufasha football feminine aze agendere muri wa murongo twateganije,
ni ibintu twakoze n'abayobozi b'amakipe n'abandi bose bakunda umupira w'abari n'abategarugori ni ukuvuga ngo twahaye umurongo ibikorwa by'abadamu bigeza naho rero abantu bo muri Arsenal bifuza yuko hari ibyo bazakoramo muri iyo gahunda yacu birahari hasigaye kuryemeza nk'ubuyobozi bwa Ferwafa bamara kuryemeza tugatangira gukorana nabo ikintu wenda nakongeraho ni ugushishikariza abadamu bari muri siporo abantu bifuza kwiga birafasha ni byiza bituma ibyo ukora ubasha kubigeraho bituma ibyo ukora nyine bigera ku ntego zabyo kubera ko uba wasobanukiwe uko bikora nta shortcut ibaho muri siporo uko umuntu yiga kubaga umutima umuntu umwe yiga kubaga umutima undi akiga kubaga umutwe undi akiga kubaga amaguru n'iki ni ukuvuga ngo no muri siporo rero ntabwo ariho tuzajya tujya ngo tuvuge ngo narayikinnye cyangwa ndayikunda gusa bisaba yuko umuntu ajya no kubyiga akagira bagaje yo kugira ngo abikore football yabaye siyanse abatoza bagenzi banjye abayobozi b'amakipe bagenzi banjye ni byiza ngo twihugure ibyo dukora tuzabashe kubigeraho kuko nta bumenyi ntabwo bishoboka